Z'ubugingo. Umwami Yesu nashimwe cyane, ndabaramukije aho muri hose, kandi nari mbakumbuye, imbaraga z'Imana zibane namwe. Ngarutse rero imbere yanyu, nitwa Mukandengo Laurence, nsengera mu Gatenga, mu itorero rya Gatenga, ADEPR Gatenga, aho ngaho niho nkora umurimo w'Imana. Imana iduhana umugisha mwinshi. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, ariko ndanabanza ndirimbe indirimbo yo mu gitabo ya 10 mu gushimisha. Ubundi ubusanzwe sinzi kuririmba neza, ariko Umwami Imana nadufasha tugafatikanya njye namwe, turaririmba neza kandi umwuka we araza kubona turi abaririmbyi bo mu rwego rwo hejuru. Imana rero ibahe umugisha. Reka tubanze dusenge Imana, kuko byose tubikora mu izina ry'Uwiteka Imana. Reka rero dusenge. Uwiteka Mwami Imana yacu, Data wa twese mwiza, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze. Uri Uwiteka Imana ikomeye, uri nyir'ububasha bwose, uri nyir'ubutware bwose, mu isi no mu ijuru ntawe uhwanye nawe. Ni wowe wera, ni wowe wera wa Isirayeli, ni wowe gitare cy'isumba n'amahanga yose. Uri Data wa twese mwiza, ubereye mwiza abagutegereje bose. Natwe turi hano tugutegereje kugira ngo ubwo uzaza Mwami, ubwo uzaza tuzabone ubwiza bwawe, kandi tuzumve Mwami Yesu uduhamagara mu mazina yacu, tuzabone Yesu utugeza mu ijuru, uduha utwatubuye twanditseho amazina yacu. Haleluya, turagushimiye Mana, wabanye natwe, waraturinze, watanze ingabo nyinshi zipfa ku bwacu. Uwiteka, ni ukuri wabaye mu ruhande rwacu, kandi uri mu ruhande rwacu mubisha nawe ubereye amashimwe. Rero uri Uwiteka Imana ikiranuka muri byose, waturinze ku manywa na nijoro, watubereye Imana, natwe tuba ubwoko bwawe, ntuhimbazwe. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe Mana nyir'ububasha. Reka umwuka wera w'Imana dufashe mu izina rya Yesu, ageze ijambo ryawe mu mitima ya benshi, kandi rihindure byinshi mu buzima bw'abantu no mu mibereho yabo. Data, ijambo ryawe ritubere umutsima, ritubere inkomezi, Mana rizadutunga turi mu nzira igana iwawe mu ijuru, turinde gutentebuka. Urakoze rero, ibyo duheje n'imbaraga z'umwijima zose mu izina rya Yesu. Mu gihe gisa nk'ikiri ku mwuka wera w'Imana ategeke kandi aganze. Urakoze rero, icyubahiro ni icyawe uhereye none ukageza iteka ryose, uri Kristo Yesu umwana w'Imana ibihe byose. Amen. Reka turirimbane iyi ndirimbo ya 10 mu gushimisha. Turaririmba nyisoma, nawe igufashe kandi nanjye ikomeze kumfasha. Shima Umwami wo mu ijuru, ntanga ibyo mushimisha, nari mboshywe arambohora, nari ndwaye arankiza. Tumushime, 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 niwe Mwami uhoraho. Tumushime, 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 niwe Mwami uhoraho. Basogokuruza kera bari mu mibabaro, abagirira imbabazi, tumuhimbarize ibyo. Nanone tumwizigire, nanone tumwizigire, nanone tumwizigire, kuko ari uko yahoze. Nanone tumwizigire, nanone tumwizigire, nanone tumwizigire, kuko ari uko yahoze. Ni Data wa twese mwiza. Azi intege nke zacu, nuko aradukuyakuya ngo aturinde Satani. Duhimbaze imbabazi ze, duhimbaze imbabazi ze, duhimbaze imbabazi ze zitarangira iteka. Duhimbaze imbabazi ze, duhimbaze imbabazi ze, duhimbaze imbabazi ze zitarangira iteka. Yemwe bamarayika beza, nimushime Uwiteka, namwe bera bo mu ijuru bavuye mu isi yose, mwese mushimane natwe, mwese mushimane natwe, mwese mushimane natwe, mwiringire Uhoraho. Mwese mushimane natwe, mwese mushimane natwe, mwese mushimane natwe, mwiringire Uhoraho. Imana ishimwe. Ijwi rishobora kuba atari ryiza, ariko umwuka we yarangije gusobanura neza iyi ndirimbo. Rero iyi ndirimbo yamfashije cyane, namwe uyu munsi ibafashe. Nababwiye yuko akenshi byamfashije nibyo nkunda nanjye kubafashisha, nibyo nkunda kubasangiza. Ahari wenda hari igihe nawe ijambo uyu munsi ryagusanga nk'aho narindi, cyangwa iyi ndirimbo ikagusanga nk'aho yansanze, kandi ikagira imbaraga, ikagira ingaruka nziza, bigatera Imana gukora, bigatera Imana kukongerera imbaraga mu bugingo. Imana rero ibamere umugisha. Iravuga ngo nshime Umwami wo mu ijuru, ntanga ibyo mushimisha, nari mboshywe arambohora, nari ndwaye arankiza. Imana ishimwe. Imana yarambohoye, nari mboshywe, ariko Imana yarambohoye, kandi nari ndwaye arankiza. Imana ishimwe. Mu burwayi nabonye Imana, muri bagenzi banjye barwaye nabonye Imana. Rero no mu burwayi no mu kubohwa, Imana yacu igiseruka ikishakira amashimwe. Niyo mpamvu umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo tumushime, tumushime, niwe Mwami uhoraho. Mukwiriye gushima Uwiteka mu bihe byose. Urumva uyu muririmbyi ntabwo yaririmbye kubera ko Imana yamuhaye ibyo kurya byinshi, kubera ko Imana yamuhaye ubutunzi bwinshi, ahubwo ngo yashimiye Imana kubera ko Imana yamubohoye ubwo yari aboshywe, n'ubwo yari arwaye, Imana ikamukiza. Niba uyu munsi wari uboshywe, wakire kubohoka mu izina rya Yesu, kuko Imana iyi ndirimbo ivuganye nawe yuko ari ibohora. Imana Data wa twese, Umwami wo mu ijuru, ari ubohora ababoshye. Haleluya. Niba urwaye wizere gukira, kuko ijambo ry'Imana cyangwa se indirimbo iratubwiye ngo nari ndwaye arankiza. Mu mibabaro yacu hajya havamo amashimwe. Imana ishimwe. Ngo ba sogokuruza kera bari mu mibabaro, abagirira imbabazi, tumuhimbarize ibyo, nanone tumwizigire kuko ari uko yahoze. Urumva rero kuva kera iyi mibabaro tubona uyu munsi ntabwo ari iy'uyu munsi, niyo kuva kera na ba sogokuruza bacu bahuye nayo, nabo bahuye n'imibabaro. Ngo ariko Uwiteka abagirira imbabazi, ngo tumuhimbarize ibyo. Basi niba nta buryo wumvaga, nta guhimbaza Imana, nta gushima Imana wari ufite kubera imibabaro ufite uyu munsi, ishima basi. Uhimbarize Uwiteka ko yabanye na ba sogokuruza kera. Imana ishimwe kandi akabagirira imbabazi, ngo nanone tumwizigire, nanone twongere tumwizere, nanone twongere tumwiringire, ngo kuko ari uko yahoze, uko yabanaga na ba sogokuruza kera na n'ubu niko natwe abanye natwe. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyinshi cyane, ibereye amashimwe, ni Imana idahinduka. Uko yabanye na ba sogokuruza kera mu mibabaro yabo, ni nanone tumwiringire, tumwizigire, tumwiringire, tumwizere, nanone ni nako azabana natwe, ngo uko niko yahoze kandi niko azahoraho. N'ubundi izina ry'Imana yitwa Ndiho, ihoraho, izahoraho ibihe byose. Imana yabayeho, ihoraho, izabaho n'ibihe byose, ihoraho ibihe byose, ibihe bidashira. Imana ishimwe cyane. Hanyuma igitero cya gatatu kikavuga ngo ni data wa twese mwiza, azi intege nke zacu. Imana izi intege nke zacu. Ntabwo Imana ijya ikubwira ngo ugende mu ntege udafite, ahubwo burya Imana iratuzi, ni data wa twese mwiza, arakuzi, azi ibyo ushoboye, azi n'ibyo udashoboye, azi intege nke zawe, azi aho utsindirwa, azi n'aho utsindira. Rero ni data wa twese mwiza, aratuzi kuva kera. Niko yavuze mu ijambo ry'Imana rivuga ngo nakumenye kera ukiri urusoro, nakumenye kera ukiri mu nda ya nyoko. Imana ishimwe. Imana rero yatumenye kera, iratuzi, izi intege nke zacu. Ngo nuko aradukuyakuya ngo aturinde Satani. Azi neza yuko twe nta mbaraga dufite zo kurwanya Satani, azi neza yuko nta mbaraga zitsinda icyaha burundu, azi neza yuko nyine turi abanyantege nke. Niyo mpamvu ngo ahora adukuyakuya, ahorana imbabazi, ahorana urukundo, ahorana ubugwaneza, akubwira ati mwana wanjye ngwino, garuka, garukiraho, aho ni mu irimbukiro. Imana ishimwe. Ngo aradukuyakuya, atuzanisha imbabazi ziwe, atuzanira urukundo rwiwe, atugaruzanya ubugwaneza bwe, aduhuguranya ubugwaneza bwe, aduhugurana umwuka wera mwinshi, aduhugurana imbabazi, ngo kugira ngo aturinde Satani. Imana ishimwe. Imana ifite umugambi wo kukurinda Satani, Imana ifite umugambi wo kurinda Satani. Rero natwe twemere kuba abana b'Imana bamwumvira, yadukuyakuya, natwe tunezezwe nuko adukuyakuya, kandi adukunda urukundo rurenze urwo dutekereza. Imana ishimwe. Ngo duhimbaze imbabazi ze zitarangira iteka. Dukwiriye guhimbariza imbabazi z'Uwiteka zitarangira iteka. Ngo yemwe bamarayika beza, nimushime Uwiteka, namwe abera bo mu ijuru bavuye mu isi yose, mwese mushimane natwe mwiringire iteka, mumwiringire iteka. Ibyaremwe byose, muririmbyi niko yaririmbye, aravuga ngo ibihumeka byose bimushime, haleluya. Ibihumeka byose bimushime. Namwe bamarayika nimuhimbaze, nimushime, nimushime ko Umwami agira neza. Namwe bera bo mu isi, bo mu ijuru, mwavuye mu isi yose, nimushimane natwe, mufatanye natwe gushima Uwiteka, kuko niwe Mwami wo gushimwa ibihe byose. Hari zaburi ivuga ngo mushime Uwiteka kuko agira neza, ngo mumushimire, mumushimishe inanga na naberu, mumushimishe amajwi meza n'ishaka. Imana ishimwe cyane. Ngo mushime Umwami w'icyubahiro bimutere kubyukuruka. Imana ishimwe. Imana ihabwa icyubahiro. Imana ibyo yakoze ni byinshi, ariko cyane cyane izi mbabazi ziwe atugirira nta mwana w'umuntu wazikugirira. Rero Imana idukunda urukundo rukomeye cyane rurenze akagero, ngo ahora adukuyakuya ngo adukize Satani. Imana rero ibamera umugisha ku bw'indirimbo, nawe Umwuka Wera hari ukuntu yayikwigisha cyangwa se hari ukuntu yayigusobanurira, nta kibazo nayigusobanurira mu bundi buryo, nawe uzaze udusangize iyi ndirimbo, turusheho kuyumva neza, twumva urukundo Imana idukunda, twumva ukuntu adukuyakuya, akadukuyakuya turi babi, akadukuyakuya twananiwe, akadukuyakuya mbese buriya aradukuyakuya, mbese araduhendahenda. Imana ishimwe, araduhendahenda twataraye, akaduhendahenda imitima yagiye kure, akaguhendahenda ati nyamunagaruka. Imana ishimwe, ubona byakomeye akavuga ati garuka ndahari n'Uwiteka. Imana ishimwe, kugira ngo akuremere rero amashimwe, kugira ngo andemere amashimwe. Reka rero dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Yesaya 57 umurongo wa 18, hanyuma dusenge. Haravuga ngo nabonye ingeso ze, nzamukiza kandi nzamuyobora, musubize ibyo bamumarana umubabaro hamwe n'abamuborogeye. Imana ishimwe. Imana ngo yabonye ingeso ze, Imana yabonye ingeso zawe. Hari icyigisho twacishijeho kivuga kubamba ingeso zacu ku musaraba, kubamba kamere zacu ku musaraba. Rero Imana yitegereje ingeso zawe, yitegereza imirimo yawe, yitegereza guca bugufi kwawe, yitegereza akarengane warenganye, yitegereza amaturo yawe yose uko uyatura, yitegereza gutanga kwawe watanganye ubugwaneza n'umutima ukunze, yitegereza ukuntu ubabarira n'utagusabye imbabazi, yitegereza kwihangana kwawe, yitegereza gusenga kwawe, yitegereza kwinginga kwawe, yitegereza kwihanganira imibabaro kwawe, yitegereza no kwemera kunyagwa, ndetse ukemera no kuba no kwamburwa ibyawe, ibyo byose ukabyihanganira. Ngo Uwiteka yarakwitegereje, ngo yitegereje ingeso zawe. Imana ishimwe cyane. Nabonye ingeso ze nzamukiza. Haleluya. Ingeso zawe nziza nizo zitumye Uwiteka agirana nawe isezerano yuko azagukiza. Uri ingeso zose wagize nziza, Imana yarazanditse. Bibiliya iravuga ngo icyo nanditse naracyanditse. Nabonye ingeso ze nzamukiza, kandi nzamuyobora musubize ibyo kumumarana umubabaro hamwe n'abamuborogeye. Imana yacu ishimwe cyane. Ngo ninjye urema ishimwe ry'iminwa, ngo amahoro amahoro abe kuri kure no kuwa hafi, ninjye nzamukiza. Imana ishimwe, niko Uwiteka avuga. Imana yabonye ingeso zawe, irakumenya, igiranye nawe isezerano yuko izagukiza. Ntuterwe ubwoba n'ibiterabwoba tugenda tubona cyangwa ugenda uhura nabyo mu buzima bwawe. Uwiteka avuganye nawe yuko ingeso zawe, kubera ubwiza bw'ingeso zawe, kubera gukorera Imana, kubera kwitanga kwawe, kubera urukundo ufitiye abantu, kubera guhamya Uwiteka ufite, kubera kwitanga, ibyo byose, kubera gutura amaturo, kubera gukiranuka ku gato no ku kanini, kubera kwirinda ibyaha, kubera ingeso zawe nziza, biteye Imana kugirana nawe isezerano iravuga ngo nzagukiza. Iyo Imana ivuze ko izagukiza, ibizagukiza. Inshuti zanjye, abantu benshi batekereza bakavuga bati se kuki baravuga biturwanya? Ni ukuri tukiri muri iyi si tuba tubifashe igihe mu ntambara. Uko byagenda kose, umuntu wese wabyawe n'umugore akonka amashereka ye, akavuka mu bushake bw'umugore n'umugabo, akenshi ahura n'intambara, kuko abangaba baba bacumbitse muri iyi si. Ariko abavutse mu buryo bw'umwuka, mu buryo bwa kabiri, bakakira Umwami Yesu n'Umukiza wabo, ako kanya gakondo yabo ihita ihindurwa. Rero uyu munsi baba ari abashyitsi n'abimukira. Iki gihugu turimo cyitwa umubiri, iki gihugu turimo cyitwa iyi si, ntabwo cyaduha amahoro. kandi tuzi yuko kiyoborwa n'imbaraga z'umwijima, kandi tutari abana b'umwijima ahubwo turi abana b'umucyo. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo aho umucyo uri niho natwe tuzaba. Umucyo ni uwuhe rero? Ni umucyo waviriye ab'isi, ariwe Yesu Kristo, umwana w'Imana ibihe byose. Nuko rero ubwo ngubwo ngo yitegereje ingeso zawe, ngo nicyo gituma azagukiza, ngo azagukiza, ngo kandi nzamuyobora musubize. Imana izakuyobora aho uzajya ujya hose. Imana izakuyobora icyo uzajya ujya gukora cyose, ikwemerera kuba umuyobozi w'ibyawe. Imana ishimwe kukuyobora ubwawe, ikayobora n'ibyawe, kuko niyo izi icyerekezo cy'aho ikwerekeza. Imana yacu ishimwe. Ngo kandi musubize ibyo kumumaranisha umubabaro, ibyo kumumarana umubabaro hamwe n'abakuborogeye bose. Imana izakumara umubabaro, ndetse ikumarana umubabaro n'abawe n'abakuborogeye, abagusengeye, abakwifurije ibyiza, abababajwe n'uko wababaye, abanezereranywe nawe, abo bakuborogeye bavuga bati Uwiteka mutabara, Uwiteka murengere, Uwiteka ntumureke ahubwo mukomeze. Abo bantu bakuborogeye Imana iguhaye ibyawe, ikumaza umubabaro, kandi nabo ibamaza umubabaro. Warakoze kumbera uw'umugisha, warakoze kumborogera, warakoze njyewe naho ntakwitura, ariko Uwiteka aravuze ngo azagira ate? Azamara umubabaro, ngo kandi awumarane nawe wamborogeye. Warakoze kubana nanjye mu bikomeye, warakoze kubana nanjye mu byago no mu makuba, warakoze kuntakambirira ku mwami wanjye, warakoze kumbwiriza ubutumwa bwiza, warakoze kumbwira amagambo anyongera intege mu bugingo, warakoze kuntabara, warakoze kubana nanjye hahandi byari binkomeranye. Umwami Imana azamarana umubabaro hamwe nawe wamborogeye. Imana ishimwe. Rero twige kuborogera abandi, twige kutabariza abandi, twige gusengera abandi, kubaturiraho umugisha. Imana ishimwe. Kandi ntuzajya usengera umuntu, uzajya umusengera ubikuye ku mutima, wumva biri mu rukundo, wumva birimo biva ahantu nawe wumva hari biri kuva mu mbaraga utabasha kumenya. Ibyo bintu bijya bikora ibintu by'ibitangaza, kuko Umwami Imana iyo amutabaye umuntu agashima, rirya shimwe riragaruka nawe rikakuremera ibindi. Imana ishimwe cyane. Niyo nyungu z'abanezerewe, niyo nyungu z'abakorera Uwiteka. Niyo mpamvu hari ijambo rivuga ngo yemwe abibutse Uwiteka ntimugahweme, ntimugatuze. Ni ukubera yuko uko natakira undi, uko natabariza undi, uko nakora mu byanjye nkamuhereza, uko namubera inyunganizi mu buzima, niyasubizwa nanjye nzaba nshubijwe, kandi nashira umubabaro nanjye nzaba nywushize. Niyo mpamvu hari ijambo rivuga ngo mujye mubabarana n'abababaye, mwishimane n'abishimye. Ni ukuvuga ngo abababaye mubabarane nabo, n'ibishima nabwo muzishimana. Imana ishimwe. Rero iravuze ngo kandi ni njye urema ishimwe ry'iminwa, ngo amahoro amahoro abe kuri kure no kuwa hafi, nanjye nzamukiza, niko Uwiteka avuga. Imana ishimwe. Imana niyo ituremera amashimwe, Imana niyo irema amashimwe mu kanwa kacu, niyo ubwayo yishakira amashimwe, bigatuma tuvuga ngo Uwiteka ashimwe, ngo yankoreye ibikomeye nanjye ndishima. Imana izi kwishakira amashimwe muri twebwe, Imana izi ibintu bizayizanira amashimwe mu kanwa kacu. Niyo mpamvu rero udakwiriye kugira ubwoba, niyo mpamvu azagukiza kubw'ingeso zawe nziza zitigeze zireka Imana. Ibyashakaga yuko udashima Uwiteka byari bihari, byari bikugose, byari bigufiteho imbaraga, ariko Uwiteka kubera ko akunda amashimwe aciye mu kanwa kawe, ngo nicyo gituma azagukiza, ndetse akakumarana umubabaro n'abakuborogeye. Imana ishimwe cyane. Warakoze, ndagushimiye imyaka yose maze umborogera, imyaka yose umaze uborogera abantu b'Imana. Uwiteka agiye kudusubiza atumarana umubabaro n'abatuborogeye. Ndagushimiye wowe mu wa mbere inyunganizi muri byose, ndagushimiye wamfashije, ndagushimiye wowe wamfashije gukomera mu by'uru rugendo, ndagushimiye wowe wambwirije ubutumwa bwiza, ndagushimiye pasiteri wambwije, ndagushimiye mwarimu wansengeye, ndagushimiye abavugabutumwa bansengeye. Ndagushimiye abavandimwe mwambaye hafi, ndagushimiye inshuti mutigeze muntererana, ndagushimiye wowe wansengeye aho uri hirya no hino, ndagushimiye wowe wakoze ku butunzi bwawe ukamfasha mu by'ubu buzima, ndagushimiye mbikuye ku mutima. Uwiteka azatumarana umubabaro, nubwo nzaba nshize umubabaro, n'imibabaro yawe yose izagendera mo. Imana ishimwe, izagendera mu mibabaro yanjye, hanyuma twese dushimane natwe. Niko umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo yemwe bamarayika beza, nimushime Uwiteka, namwe bera bo mu ijuru bavuye mu isi yose, mwese nimushimane natwe, mwiringire Uhoraho. Imana ibahera umugisha mwinshi, dushimane Uwiteka Imana nyir'ububasha. Yo ubwayo izavuga ngo amahoro amahoro, kuwa kure no kuwa hafi. Hari wenda wari uzi kuri kure yanjye, wari uzi kuri kure yanjye, ineza yawe yangezeho, ineza yawe yangezeho, imbere inyunganizi. Imana ishimwe kandi Imana iguhire, Imana iguhe umugisha. Uri muri Amerika, ineza yawe yangezeho, uri Canada, ineza yawe yangezeho. Imana ishimwe cyane, kumborogera kwawe kwangezeho, uri mu Bwongereza, kuboroga kwawe kwangezeho, uri Nigeria, uri mu mpande zitandukanye z'isi, uri muri iki gihugu, Mana we ineza yawe yangezeho, warakoze kumbera inyunganizi. Kandi dukomezanye muri uru rugendo, ni ukuri ubwo Umwami Imana aza adutabaye, azatumaranisha, azatumarana imibabaro twese n'abatuborogeye. Imana ikongera abakuborogera nawe, Imana ikongera abagusabira umugisha, Imana ikongerera abagusengera, Imana ikongerera abakubera inyunganizi, Imana ikongerera abaterankunga, Imana ikongerere. Imana ishimwe. Twese tuzashimana n'abera n'abamarayika, dushimane Imana tuvuga ngo urera urera urera. Imana ishimwe cyane. Reka rero dusenge. Nshoje mbashimira mwese uko mwabanye nanjye, nshoje mbashimira uko mwamborogeye, nshoje mbashimira uko mutigeze muntererana, nshoje mbashimira urukundo mwanyeretse, nshoje mbashimira imbabazi mwangiriye, nshoje mbashimira ko mwambereye ab'umumaro mu gihe cyanyu, kandi n'ubu tugikomeje gukomeza kubona ibyiza twese hamwe dushimana Imana nyir'ububasha nyir'ubutware. Imana rero ibambere umugisha, mwarakoze kongera icyizere, nanjye ndabakunda cyane. Turagushimiye Uwiteka Mwami Imana. Ijambo ryawe riratubwira ngo kuko wabonye ingeso ze, Mana witegereze ingeso ze, uzirebe uzitegereze Mana, bigutere gutuma umutabara mu izina rya Yesu. Ijambo rya niko ritubwiye ngo nzamutabara kubw'ingeso ze. Haleluya. Ngo kandi uzamuha ibyo kumumarana umubabaro n'abamuborogeye, abamusengeye babone ukuboko kwawe Mwami, nabo imibabaro yabo ikurweho mu izina rya Yesu. Abamufashije, abamfashije, ababaye mu ruhande rwanjye, abatabaranye nanjye, yewe Uwiteka Imana yo mu ijuru, reka nyakubahwa Imana murengezi nabo batabare, ubarengere, baburaniye ku ishyanga ritagira imbabazi, barwanire intambara zose rwose Uwiteka, ubagirire neza, ubahe amahoro yawe, babone ineza yawe. Urakoze kubyumvise kandi kugiye gukora ibiruta ibyo dusaba n'ibyo twibwira, mu izina ryawe Kristo Yesu, amen.